bizongera niwe murengezi Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa kabiri tariki ya kane kwezi kwa mbere 2022. Turahimbaza abatagatifu Dafroza, Odiro, Rigoberti, Roberto Warese, Aquirini na Benedicta. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu rwa ya mbere ya mutagatifu Yohani ntumwa umutwa wa kane umurongo wa karindwi kugeza ku wa cumi. Nkora mutima zanjye nidukundane kuko urukundo rukomoka ku Mana, kandi umuntu wese ukunda aba yarabyawe n'Imana akayimenya. Bavandimwe, urukundo nicyo gipimo cy'ubutungane. Kuvuga biroroshye, kwiyitirira ibyiza biroroshye, ariko gukunda ni inzira igora benshi muri twe. Yohani rero yemeza kudakunda ntacyo apfana n'Imana. Buri wese rero yinjiremo arebe, ese nkunda nde, ese nkunda gute, ese nkunda ryari, ese nkunda bande. Kuko urukundo Yesu adusaba ni urukundo rutavangura, ni urukundo rudahararukwa, ni urukundo rutananirwa, ni urukundo rutagira umupaka. Ati dore uko urukundo rw'Imana rwigaragaje muri twe. Imana yohereje umwana wayo w'ikinege ku isi kugira ngo tubeshweho nawe. Nguko uko urukundo ruteye, si twebwe twabanje gukunda Imana, ahubwo niyo yadukunze mbere maze yohereza umwana wayo ngo bigitambo cyo guhongerera ibyaha byacu. Ubundi iyo usonye bene uru rukundo wumva turi kure y'ijuru. Ariko bavandimwe, ntabwo ari ku mbaraga zacu dushobora gukunda. Imana ubwayo izazikunde muri twebwe ibinaniranye ibidushoboze. Kimwe mu bintu biranga abatagatifu ni ukwifuza gukunda, kandi ugasanga mu by'ukuri ni abantu baho mu rukundo. Naho twebwe abakiri kure muri iyi nzira y'ubutungane, usanga umuntu akunda yagira akavuga ati uriya nawe ntago ajya amenya ko mukunda, ndabiretse, nta no kwirirwa niruka inyuma ya kanaka, nawe azanshake. Nyamara urukundo Yesu adushakaho ni rwa rukundo rutera intambwe ya mbere. Yesu yagukunze utabizi, Yesu yankunze ntaramumenya, ariko yadukunze nta kiguzi, kandi n'uyu munsi ahora dukunda. Tumusabe rero ashyire mu mitima yacu uru rukundo, kuko nicyo kimenyetso navuga simusiga kigaragaza ko tubana n'Imana. Kuko erega shitani ishobora kukuvugisha ibyiza, ishobora no kugukoresha ibitangaza, ariko umuntu ufite shitani ntabasha gukunda. Ahari urukundo n'umubano niho Imana itura. Rero buri wese yisuzume, turebe uburyo urukundo rwacu rwakonje, cyane cyane muri ibi bihe urukundo rwa benshi rwarakonje, urundi rusigaye ruhenda kuko rugura amafaranga, rukaba rureba inyungu. Nyamara urukundo Kristo twifuzaho ni urukundo rusa n'urwo yadukunze. Urwo rero nta wundi uruduha, ni we wenyine. Kristo aganze muri twe maze atwigishe gukunda by'ukuri. Turazirikana kandi Zaburi ya 71, nimuze mwese muramye Imana yanyu. Nyagasani ari hagati yacu, muze tumuramye. Turacyari mu byishimo bya Noheli, tumusange, tumwegere, adusiga ubwiza bwe. Ivanjiri yo turayisanga kwa Mariko umutwe wa gatandatu umurongo wa 34 kugeza kuri 44. Muri icyo gihe Yesu amaze kwambuka, abona imbaga nyamwinshi y'abantu, abagirira impuhwe kuko bari bameze nk'intama zitagira umushumba.
atangira kubigisha byinshi. Yesu yageraga ahantu abantu bazaga bamusanga. Hari igihe ntekereza ngo se twebwe bimeze gute. Hari igihe twe tugera ahantu bakifuza ko tuhava. Kubera iki wenda aho tugeze tuba tujyanywe no kuvuga amagambo, wenda aho tugeze tuba tujyanywe no kunegurana, wenda aho tugeze harangwa induru, wenda aho tugeze harangwa umujinya, wenda aho tugeze harangwa intonganya, wenda aho tugeze amakimbirane aravuka. Bavandimwe, n'ukuri nyagasani yari yuzuye impuhwe. Abantu bazaga kumuvomamo impuhwe. N'umubyeyi wa bose. Abantu bameze nk'intama zitagira umushumba baramubona bagatekana bakaruhuka kandi agatangira kubigisha ibijyanye n'ijambo ry'Imana. Umunsi uciye ikibu abigishwa be nibwo bamwegereye maze baramubwira bati ahantu ntihatuwe kandi umunsi uciye ikibu. None sezerera aba bantu bajye mu ngoro no mu nsisiro za hafi kwigurira ibyo barya. Arabasubiza ati nimubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu. Yesu ntabwo adusaba kwitaza ibibazo by'abandi ahubwo atubwira kugira icyo tubikoraho. Hari igihe abantu baza badusanga ugashimishwa no kuwohereza kuri kanaka kandi nawe wenda wari ufite igisubizo. Banza utange igisubizo ufite hanyuma abandi bazakora ibyo udashoboye. Ariko usanga n'ibyo dushoboye tutabikora ahubwo tugategereza ko bizakorwa n'abandi. Yesu rero yabwiye abigishwa bati hoya ni mwebwe ubwanyu mubanza kubaha ibyo kurya ahubwo ni mubigire vuba. Baramubwira ati urashaka ko tujye kugura imigati y'amadenari 200 ngo tubahe barye. Arabasubiza ati mufite imigati ingahe? Ni mujye kureba. Bayimenye baravuga bati dufite 5 n'amafabiri. Nuko bategeka kwicaza bose mu bwatsi butoshye mudutsiko bicara ari inteko z'abantu 100 n'iz'abantu 50. Amaze gufata ya migati 5 n'aya mafabiri areba hejuru ashimira Imana hanyuma amanyura ya migati ayabigishwa be kugira ngo babagaburire n'aya mafi 2 ayabagabanye bose. Bose bararya barahaga. Aho Yesu ari nta kidashoboka. Yesu ahera ku bito dufite, ahera ku bito twemeye gukora, ahera ku bito twemeye kumurekurira maze agakora ibikomeye. Muvandimwe, birashoboka ko ubu mu buzima bwawe hari ibyo ubona bitashoboka, hari ibyo ubona utanatinyuka gutekereza. Ariko nagira nkubwire ngo ni mu bikeya, ni mu bidashoboka nyagasani atangirira iyo tumwemereye. Ni wemera urabona ikuzo ry'Imana. Nyagasani ni umunyembaraga ariko ntashaka gukoresha imbaraga ze wenyine muri twebwe cyangwa mu buzima bwacu. Hari icyo adusaba, hari uruhare rwawe agusaba, hari icyo agusaba kumurekurira. Mwizere ubundi uzabona ibyo azaha gukoresha. Ahereye ku mafi 5 ahereye ku migati 5 n'amafabiri yahagije abantu benshi bararya ndetse barasagura. Bavandimwe, nyagasani ibyo yakoraga icyo gihe n'uyu munsi arabikora. Yabanje gushimira maze afata ya migati arayimanyura ayiha abigishwa be kugira ngo babagaburire n'aya mafi arayabagabanya bose bararya barahaga. Nuko bakoranya ibisate by'imigati byasigaye n'iby'amafi buzuza inkangara 12. Nyamara bari bariye bari abagabo bageze ku 5000. N'uyu munsi Yesu ni utunga isi yose. Wagaburiye 5000 atunga abakene barenze 5000. Atunga ubuzima bwacu, atumenyera buri kimwe cyose. Kandi iyo twamweretse ko ashoboye
ibisigaye arabikora. Mureke rero tumwizere kandi icya dusaba tugikore. Ntituvuge ngo oya nyagasani, ntidushidikanye cyangwa tumugaragarize ko bitakunda. Oya, imbere ye nta kidakunda. Nyagasani rero aduhe ukwemera, aduhe kumwizera kandi aduhe no kumurekurira ibyo twihambiriyeho. No mu busa arakora, n'inyuma ya zero arakora. Ni wumva ijwi rye ntushidikanye kandi ntunangire umutima wawe. Muvandimwe, nyagasani arashoboye, ariko arashaka natwe ko twinjira mu bushobozi bwe. Erega yaje kudufasha, ariko reka tumwemerere ko iyo turekuye ibyo byose twihambiriyeho, iyo tumwizeye nta gitangaza na kimwe atakora. Aguhe rero uko kwemera, akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho. Shiva Nkabaho